Ndivu mwe mwe kwa gatatu tariki 10 z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka 2024 twa twinjye muri byoza radio umwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari byumvikana tubireba uko ibintu bihagaze muri geopolitiki mu karere ngo tuba tuvuga muri mu biyaga bigari uko ibintu bihagaze cyane cyane ko tubona ko hari ibintu byinshi cyane birimo kugenda byisukiranya kandi tubona ko byose bireba igihugu cyacu cy'u Rwanda. Turareba mu bijyanye n'intambara muri Congo, ese bigeze hehe? Muri UN rwageretse, Abafaransa, Abanyamerika, UN yose bati tugomba gufasha ingabo za SADC ndetse na FARDC gukubita ingabo za RDF. Noneho hiyongeyeho n'ingabo z'Ubugande, nazo barimo gushinja. Ibyegeranyo by'impuguke za Loni birimo birerekana uburyo bwose ingabo za RDF arizo zibereye ku rugamba hariya. Ibi biza noneho byerekana ko nk'uko Fatshi yabivugaga, mu bita Felix Chirombo wa perezida wa Congo yavugaga ati M23 niko kiye vide, ni kintu kirimo ubusa, ni igishishwa kirimo ubusa, naho ubundi ni RDF iri mu mirwano. Hari ibyo twabonye ubwo Abanyamerika basabaga u Rwanda ndetse na Congo gushyiraho agahenge kugira ngo imiryango yitabara imbabare yuko yagira ku bihumbi bigera kuri 550 million byasizwe iheruheru n'izi ntambara zikomeje kugenda ziterwa na RDF M23. Ibi byose bikaba bigenda byerekana ko noneho igihugu cya Congo kimaze kugenda kiharura inzira diplomatike kandi ishyira mu kuzatangiza intambara. Karundura tubona ko umuntu wita Paul Kagame wa munyagitugu wa Kigali kuzayivanamo bizamugora, kuko nahoze mbabwira nti uyu mugabo namubwiye ngo yirukane kabari hakiri kare bakizitangira intambara ngo umugire inama, aranga we ngo ni umusezero dogeri. None yahuye n'umuntu wita Fatshi amwereka ko politiki yamuboreyemo yayivukiyemo, kandi kuko ni mu gihe uriya n'umuntu wavutse asanga papa wiwe uwo bitaga Tshisekedi wa Mulumba yakaba yari premier ministre kwa Mobutu, akaba rwose yarabaye muri opozi igihe kirekire cyane. Buriya muhungu w'ibintu bya politiki abimenyereye cyane, ntabwo kimwe Kagame wagize amahirwe agafata Kalashnikov akumva yuko iyo agufatiye Kalashnikov ugomba gucika kuyobora uko abyumva. Ibi byose ni cyo twagumye kugenda tubona Banyarwanda ibintu bikomeje kugenda byisukiranya, aho turimo tubona ko noneho abagabo ba Kigali bataye umutwe, abagabo ba Kigali bagize muzunga, kandi koko ni mu gihe batangije intambara bajya bavuga ngo umanike gati wicaye wajya kukamanuka haguruka. Ibi twari babwiye ko izi ntambara za Kongo twema abana ba rubanda byanze rikunze bizamubyara amazi nk'ibisusa, ariko bo ngo bafite amayeri igihumbi burevi ibyo bashaka kuvuga n'ibyo kugira, ntabwo twe turabizi ko biyemeje kuba akozi ba imperialiste. Ariko ibi byose twakomeje kugenda tubereka ko uko bizagenda kose, uko inkende igenda izamuka igiti, igenda ushobora kugenda igaragara bwa mbere bwayo, ukaba utangiye kugenda tubirebaho. Mu by'ukuri turimo kubona, mukaba mwaje kubona ko noneho n'aya madiru Paul Kagame yarinjiye muri business z'ubucuruzi bw'abantu, aho yari yagiranye diru n'uriya premier ministre w'Ubwongereza. Sinetse aho bagombaga rwose kuzajya ngo bahabwa amafaranga menshi cyane ubundi bakicururiza. Ibi bikaba byashwaga ko rero yatsinzwe amatora, hakaba hagiye noneho abo mu ishyaka ry'abakozi Labour Party, aho ministre w'intebe wagiyeho yahise avuga ati ngiye nkigera muri ofisi ni ukugaruza ariya amafaranga hafi $500,000 z'amadolari y'Amerika yahawe Paul Kagame, akaba nta n'impunzi n'imwe yigeze igendamo. Hari ibi byose ariko twarabonye ko i Kigali twabonye umukuru wenda avuga ati nta n'ifaranga tuzabaha kubera ko ntabwo twise amasezerano. Ibi bikwereka ko mu by'ukuri
agatsiko kari mu kangaratete kandi ariya amafaranga azagaruka. Turamutse turebye inkunga zihabwa u Rwanda ziva mu Bwongereza, niba batayashubije ayo babahaga buri mwaka bazagenda bayakata kuri ariya mu gihe cy'imyaka itanu cyangwa ingahe bitewe n'amafaranga batangaga buri mwaka. Buri mwaka ibona ko rero igihugu cy'u Rwanda cyabaye karyamyenda umuntu bita Paul Kagame na sistemu bo keretse utabahaye kashi icyo bakora bo ni ugushyira mu mufuka. Tukatugenda turi tubona ko ibintu bikomeye rero tuze kugenda turi tubizenguka tubire uko bimeze bisi bimeze gute. Ibi ntabwo byoroshye, ntabwo ari honyine no mu Faransa naho mu bita Macron igifubagane Macron nacyo cyaratsinzwe muri pariyamenti aho nta majorita agifite. Ibi bigenda byerekana ko mu by'ukuri abantu bari inyuma ya Paul Kagame byanatumaga arushaho kugenda akanga Abanyarwanda cyangwa akarere abereka ko ari umuntu ukomeye cyane, ariko ukabona ko inkingi za mwamba zawe zimufashe zatumaga azamura intugu zose zirimo kugenda zishyirwa hasi. Turibuze kureba noneho twibaze Paul Kagame hari umuntu avuze ngo he's finished, umuntu bita General Sagan avuze ati our guy is finished, nibwo nanjye noneho nayibonye. Paul Kagame mu kiganiro n'abanyamakuru aba YouTuber agize gutya ati amahanga arifuza ko Ingabire Victoire ayo waba perezida, yatukanye cyane genda Habyarimana wari imfura buriya nubwo yanyuze mu bihe bikomeye cyane. Habyarimana ntabwo yigeze aruzinga kugeza ubwo ageraho atukana. Yari afite abantu muri opozisiyo batwagira mungu ba wiringa imana gato abandi bose, ariko ntabwo yageze aho adashobora gukontrolinga tempa yiwe. Kagame imbere y'abanyamakuru ati nta kagore kavuka ku mujenoside mama wiwe ko harahazi kujya atagiye gutanga ibirego. Bikwereka ko kubera gutinya Ingabire bahita bavuga ngo mama we ngo ni umujenoside, icyo cyaha bavuga ngo umuhutu wese ushatse kugira icyo avuga bahita bagushyiraho jenoside. Ibi ngibi ni utuma tudakurikirana tukavuga ngo aba bantu bihaye mite, iyo mite yo kuzafata umuntu w'umuhutu ukamva ko ari umwicanyi. Iyi ni ikibazo tugomba tugomba kuzazamura tukajyana no mu nkiko, bigaragara ko aka gatsiko ikiriti y'aba bantu ba Paul Kagame tugomba gutangira kujyana mu nkiko, kuko ibi ni ibintu bigaragara cyane. Aho noneho ashobora gutinya bakajya kuri radiyo akavuga ngo kakagore ngo kakagore gatoya ngo kavuga ku mujenosideri ngo amahanga akavuga ko kazaba perezida nabwo kubyuma ngo bizagenda. Paul Kagame nk'uko jenerali usigaye avuze ati our guy is finished, Kagame ibibazo yiteje najya mbabwira abanyarwanda kuri radiyo umwe ni umuntu bita Paul Kagame ibi byo twifuza gukora azabidukorera. Nta kintu nigeze nibeshaho mwita Paul Kagame ibisazi byamubanye byinshi. Kandi banyarwanda amateka yisubiramo, kera yigeze kuba umwami w'umusazi akaba n'umusizi, uwo bamwitaga Mazimpaka Yuhi Mazimpaka. Iyo umwana arangije ahimba igisigo ati sinzongera gukunda ukundi, yari umusazi akaba umwami akaba n'umusizi. Umuntu wita Paul Kagame nawe birimo biragaragara yuko afite atakiri kapabule yo kuyobora Abanyarwanda. Niba ashobora kujya hari agatukana ibintu yavuze okay. Niba se amahanga amubwira ati turabona mu muntu ushobora kuyobora u Rwanda akunga Abanyarwanda ari umuntu bita Ingabire, wowe uri kiringi mashini akiringi mashini yawe mwayogoje u Rwanda mwuguza karere barimo babarega 12 muri Congo, ibyo byo tumwe bibona biza intambara muri Congo tumwe tubona biza ngabo mu bucuruzi bw'abantu muri mu Bwongereza, ibyo byo tumwe turagenda tubireba. Umugabo ati takagore gatoya kavuga ku mujenosideri, kigeze tupiga turabizi icyo ushatse kuvuga. Ushobora kuvuga ko nta muhutu ushobora kuyobora Abatutsi, kandi ibi byose umuntu wita Paul Kagame arimo abikora abizi ko bari mu minsi ya nyuma, ariko arashaka kugira ngo azajyane azarindimukane n'Abanyarwanda bose. Ariko hari ibimenyetso bigaragara ko sisiteme ya Paul Kagame ishobora kuzakora ubwicanyi. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, murebe kure, basirikare bategetse umuntu bita Paul Kagame biragaragara ko ari kuri faze terminal, aha bibona ko arimo kugwa byanze bikunze nta kibuza nta gisibya, wakaba yifuza bazamufasha kujyana nawe. Ibi bintu yavuze agatinyuka perezida wa repubulika ngo kwa kagore ka gace, buriya nk'umuntu umenyere umuntu w'umusazi nka Paul Kagame hashobora kuba ari aba imperialist basigaye bamaze iminsi bamubwira bati ibyo urumushya nabyo byose umuntu uti Ingabire agomba kuzaba perezida. Ntabwo bitangaje Kagame yashutse Makisari ngo afunge abo muri opozisiyo yarabafungagira gute, ariko barafunguye batsinda amatora. Ibi bintu arimo kuvuga rero byo gushaka gukinisha, twabwira Paul Kagame na tiki yiwe na sisiteme yiwe
Ingabire ashobora kuba Ingabire amuzi igice buriya Ingabire uriya mubona uretse bifo bagane byumva ko bizagera na Paul Kagame ariko ikibazo kirimo ni kimwe nta wazahungira ubutabera ariko ikigaragara cyo ingoma ya Paul Kagame iri muri phase terminale aho bigaragara ko ibimenyetso byose bigaragara ko izakura jenoside turimo turayibona ibi bintu kuko iyo ushaka kwica umuntu iyo ushaka kugira ngo uteze umuntu ugire nabi umuntu uramanza ukamwita utuzina ukagira gute ngo aka kagore ka kagore kavuga ku mujenosideri ngo amahanga arakabeke ngo kazaba perezida ngo kakumva ko ariko bimeze namukunze we yamuvuze ati njyewe nararezwe ndi ntabwo ndi nka we ntabwo namusubiza kuba yatukana amateka aricyo azatwigisha cyo kuba n'amateka yisubiramo tugize mazimpaka Yuhi Mazimpaka wa kabiri banyarwanda banyarwandakazi umuntu bita Paul Kagame ya sisiteme yiwe na kirinyi mashini yiwe turimo tubibona ko ku nshuro ya kabiri barimo gushaka kureka abanyarwanda yarimo avuga ukuntu ngo indege ihanuka ngo ari kumwe n'umwana w'imfura ubwo abana barimo bararwa ntambi we yabaga ari kumwe na madamu bamuzanira n'uruhinja bikwereka ko umugabo ni umu twabyita ko ya we yari hariya abandi barimo bastragoringa ariko we mu by'ukuri ntacyo yabahishe yari afite umuhungu we mukuru n'umudamu yari ahari ibyo ni ibintu birimo kumvikana akabivuga hariya ese buriya bakakaba bashoboraga kubona abana babo ese bandugute byarakundaga ese bakayitare byarakundaga ese bari aba officers bose byarakundaga bikwiye ko umugabo ari selfish umugabo yikunda ibyo byose mu by'ukuri uretse kuba wa mugabo nk'uko bavuga ko Museveni yaje kamwempoza ku bantu n'ibiki byose ariko ibi bigaragara ko umugabo afite ikibazo gikomeye cyane ku buryo bigaragara ko phase terminale arimo ashobora kuzatwara igihugu mu ntambara ikomeye agatwara igihugu mu bwicanyi na jenoside ashobora kuzayikora kuko ibyo atangiye kwivugisha ni ibimenyetso by'uko we ubutegetsi bwiwe arimo bubona bugenda akumva ko abatekereza bamusimbura bose bagomba gupfa umuntu bita Paul Kagame ntabwo ari bwa mbere abantu bakunda gusoma za bible mu Rwanda mufite amagiriza amacaci menshi cyane umwami Herodi amaze kumva ko umwami Yesu avutse kuratatarazi ngo ninde yategetse ko impinja zose zicwa Kagame nawe ayimura urabona ko umuntu wese akeka ko yazamusimbura wazasimbura kari agatsiko ni ikibazo baramucira urwo gupfa ibintu Paul Kagame yavuze atinyuka gutuka umudamu w'abana ngo aka kagore ka kagore gakomoka ku mujenosideri ngo amahanga akabeshya ngo kazaba perezida ngo kakabyemera ibi bintu birakomeye bireka no Paul Kagame ibisazi bimaze kumubana byinshi kwiyakira bimaze kumunanira kandi ibi byose kandi wabitangiye aho twamubwiraga ngo izi ntambara ugiyemo zizakubyara amazi nk'ibisusa ababyumvaga hari ababyumvishije bakagira ngo ni ugusebanya no kugira gute ariko uyu munsi wa none ndakeka ko mwe mubibona ko muta Paul Kagame ibisazi byabaye byinshi kuko jenerali yavuze ati our boy our guy is finished honestly Kagame is finished ukore ku bandi ukore ku bajenerali bawe ati muti Ingabire ucire birarura ntabwo ushobora gutuka uriya mwumudamu angana nyoko utinye kugatuka umudamu biragaragara ko uri mu minsi ya nyuma n'imana ntizakubabarira na shitani ubwayo ntabwo nkeka ko yakubabarira nta rumu yaguha ibi ni ibintu birimo bigaragara banyarwanda banyarwandakazi niba mutabo bano muri FPR niba tubona ko bafite umusazi barimo kumanikira udutambaro umwami w'umwidishyi ni iki kitagaragara ngo akagore perezida yenda Habyarimana ari intwari naho wanyuze mu bihe bikomeye ntabwo wigeze ugira aho ngaho aho ushobora gutinyuka gutuka umugore banyarwanda ibibazo birakomeye muri FPR bari aho ngaho bafite umusazi arimo umugabo yarangiye nta lise nta politeness umuntu akimufitiye ngo akagore ko ka kagore ngo gato gato ngo amahanga ashuka ngo kava ku mujenosideri niba uvuga ko mama wari umujenosideri aho wari ntabwo uhaze kuki mutangiye gutanga ikirego ako kubera bwa bwoba bwanyu buzamuka bugahura n'ubugome mukibeshya ko muzayobuza abantu icyo kintu cyanyu ka kabando ka jenoside mwumva ko mugomba kuzagakoresha banyarwanda banyarwandakazi Paul Kagame azagenda wenyine nyamara abantu muri FPR bakagumye gutekereza kuko ahantu Paul Kagame ari kuberekeza ngaho mwibereye kandi banyarwanda banyarwandakazi ibi muzabibonesha amaso
Mu bita Paul Kagame arananiwe, mu bita Paul Kagame ni umusazi wigendera kandi azajyana na benshi bari aho ngaho. Ingabire ngo ni agace Paul Kagame wakwiyubashye, wakwihesheje agaciro, warangiza ngo aya bagore b'agaciro. Ibi byose tuzarimo kubirimo kuva, ibi byose turabizi ahantu birimo kuva, birimo birava mu izi ntambara zo muri Congo. Twamubwiye ngo bucira byaro ntabwo bizakunda, Faci ntabwo ari Kabila, mwari mwarashyizeho Abongereza bata amafaranga turayakeneye, bazayavana he? Erezuma ko amafaranga bamuhaye angana n'ayo afite ku makawunti. Kwereka ko Kagame n'umuryango ushobora kuzapfa ari abakene, kubera yuko aya mafaranga y'abazungu bazajya kuyafata bagiye guhisha ye. Banyarwanda, aho abana be birirwa bagura amazu za Vancouver, za Florida, za California, za he, ibyo byose bazabifatira. Abatabibona ni bande? Keretse abadafite amaso bakirengagiza. Eko yakoze hasi umuntu Paul Kagame tuka ingabire kuri kariya kageni ngo ako kantu ngo kantu gato gatoya ngo amahanga yashuka agira gute. Reka mbanze ba ingabire ni benshi, ba usesa bagina ni benshi, ba diane ni benshi, ntacyo uzakora. Kandi revolusiyo nk'uko wibeshyaga ntaho uzayihungira, kandi wowe wenyine niwe wayitangije. Icyo twakubwiraga ngo una muri cumi uhamura abana b'abanyarwanda ntabwo wabyumvaga. Wibeshye ko kwica byo bizatuma ugira ingufu ugakanga abantu igihe cyose. Wica ba Kizito, ba Rwigara, ba Rwabukamba, Abahutu, uranyuha rwose, uri marimoko, ibyo ushaka byose. Ariko uyu munsi wano twakubwira ngo is your time. Aho uri ikigwari, aho isi irimo kukugaya ahantu hose, reba muri wone ibirimo kuhabera. Iyi ntambara murayikizwa n'iki? Ko fayides byanze bikunze Kongo izivuna umwanzi, biraza kugenda gute? Wabeshya abana ba rubanda ngo ni ibihangange, ukababeshyesha imyenda yitekisirwa n'utubundu bahereza, ako birengagiza yuko uko bizagenda kose bizagaruka aho byaturutse. Abanyarwanda, izi nama turimo turazibona. Abafaransa, Abanyamerika, UN bose bashyigikiye ko Kunguru apigwe, RDF igomba gukubitwa. Kagame ntabwo azabihungira. N'abashaka kumujya inyuma nababwira iki? Icyo twabamenyesha cyo ni uko ari abasirikare, harimo abasirikare bize, harimo abasirikare bize badafite amaraso ku ntoki zabo, bakagombye gutekereza. Umuntu uta Paul Kagame is finished. Thank you General Rusagara, wari warebye kuruti our guy is finished. Kagame he's finished. Nakarama tinyuka gutuka umudamu, gatinyuka gutuka umudamu, agatinyuka gutuka umudamu. Ubu kantu gato gatoya ngo ibiki n'ibiki ngo mabanga ngo mahanga abwira ngo kagiye kuba ka perezida n'ibiki byose. Ese wabaye perezida ntabwo wakuvanye ku street, Rwigema yakuvanye. Ntabwo urakabandi kitembera hariya ku rodi Kampala, mu Kampala hariya hafi y'ikikubo hariya aho wajyaga kuryama ntabwo hasi. Ako uyu munsi wa none uratinya ugatukwa umwari w'umunyarwanda kukageni. Kandi nkubwira urimo urakungura aho wabyaye abuzukuru bawe, kuko wowe uri umugenzi urimo uragenda. Saddam yagiye tumureba, Mobutu yagiye tumureba, Kadafi yagiye tumureba, nawe urimo uragenda. Oringa oringa te you must go. Ibyo byo rwose nta doubt mbifiteho. Ega twarakubwiraga ngo it's a matter of time. Ibyo wishuka ngo ufite abasirikare benshi ntabwo ari abawe, ni babyara bacu, ni banko bacu, ni ba sista bacu, ni ba anti. Ibyo wibeshya, icyo gisike ntabwo ari icyawe. Wagitijwe mu gihe gito runaka, ariko ibyo ushaka kugikoresha tuzabireba. Reka barimo barakubitirwa za kanyabayonga mu kanya ugiye basirikare. Reka tubanze turebe twababwiye abangungu na bafeze duge, ariko ikigaragara cyo tugiye kuzareba uko ibintu bimeze ko intamba zamba banyari igihugu cyaragendesheje kiyowe n'umusazi. Ako kagore perezida muzima wakakagwa. Reka hari ibintu bigaragara ko hari sinyi nyinshi cyane zigaragaza ko umuntu wa Paul Kagame he's finished. Ageze i Butare ngo ya stade ngo ya pere ngo perezida muzima ntabwo azi stade huye. Stade Nyamirambo bitiriye pere yari ahari, nawe Infantino yari ahari. Bikwiye ko umuntu wa Paul Kagame yishyize mu bintu byo kwita ngo ni umufeze Erdogeri, ari byo aba Etiyopiya bamubwiye. Abiy yamubwiraga ati wowe uri injangwe yibona nk'ingwe,
guhina injangwe yibona nk'intare. Icyo kibazo yibeshye mwaka wa kane, akaba agiye kujyana na ba rubanda mu izi ntambara mu bibazo by'igihe birebire. Reba mu Bwongereza, les Ariens, abantu bari inshuti bafashe runini ku gihugu cy'u Rwanda kuvuga ngo kibakugeze gute, aba Bongereza bafitemo uruhare. Aya mafaranga uzavanayo M63 z'amapawundi uzazivanayo, zingano ayo yibye abanyarwanda bagiye guhisha hanze, ayo bazayafata. Waruhiye iki? Uri mushora mu bintu bamperezi baragukoresha hanyuma bakujugunya. Wigeze kuvuga ngo abantu ngo baguhunze mwakoranye ngo ni imyanda ngo iyo mu bintu ngo ujungu umaze kuri ye ngo urajugunya. Nawe urabona yuko bamperezi baragukoresheje, ubaye gabeji barajugunye, urasaze wisarira kuri ba ingabire. Kareka mbanze mbabwire Paul Kagame, uretse ko wowe uri igiharamagara, yes, uhanuye indege ubizi neza ubishaka, uzi neza n'ikiguzi n'icyo bizatwara, ariko icyo washakaga ni ubutegetsi. Ubu biragaragara yuko you don't care about your kids, you don't care about your grandkids. Ibi biragaragara ko mu by'ukuri dufite umusazi uyoboye igihugu. Ikibazo ntabwo ari we rero, ikibazo ni l'entourage ya Paul Kagame, tugomba kudiringa nayo. Diaspora, mugumye guceceka. Nababwira iki muceceke? Ariko iminsi irabaze. Dushatse twatangira kubara iminsi. Nababwiye ngo Paul Kagame ni ikibazo cy'igihe. Mumuhe iminsi. Ina sisitemu zirangiza. Cyo yonyine. Kuko ari bikomeye cyane. Kandi hari sinye zigaragara ko sisitemu ya Paul Kagame izakora ubwicanyi, izakora jenoside. Ibi byo biragaragara. Birigaragaza. Ibi bintu atangiye. Uko agenda atsindwa, agenda feyiringa, urabona ko ni the same nk'uko byagendekeye umuntu bita Hitler. Kimambisiyo yari yinjiyemo, advance bari yinjiyemo, atangiye guferinga, exacto masinya Hitler yari afite ni nk'izo Paul Kagame afite uyu munsi. Banyarwanda, mureke tubabwire. Iyo ni birakomeye. Iyo mpamvu tumye kubwira abanyarwanda bari muri FPR, mugumye muzunguzi bwo butambaro ngo ni we ni we ni wat ni wat, atukana ataka kwa gora kagaki ati ni we ni we ni we, akicyonzi cyo nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza. Basirikare mu kadiri senateri n'abadepite bo barabizi ko dufitanye urubanza, bafitanye urubanza na rubanda, yes. Ariko basirikare mutekereze, wowe n'umusazi yubaye umusazi ukaba n'umwicanyi, disaster banyarwanda, ibintu birakomeye. Nta mikino irimo, intambara iraje. Iyi Kongo mubona imira bategurira inkoni nyinshi cyane, kandi muzazikubitwa. Abana ba Rwanda bagiye kuzagwa hari Paul Kagame abere ikigwari, ntashobora kugenda wenyine, ashobora kuba umugabo ngo agende wenyine, ashobora kuzazika yoheretse abanyarwanda. Kandi yari babwiye ati uko igihugu nagiye sitanze ko nzagisanga, yagifashe mu mivu y'amaraso, yanze kugabana ubutegetsi n'abo bari bahanganye kugira ngo ayigire ku butegetsi uko abyifuza, none ashaka no kuzagisiga n'ubundi ari imivu y'amaraso nk'uko yagisanze. Yarabibabwiye, ntacyo yabahisha. Ikibazo ni abanyarwanda. Abanyarwanda, mutekereze, ibyo birakomeye. Ibintu birakomeye. Ba diaspora, ni ikibazo cy'igihe. It's a matter of time. Agasuzuguro imite of supremacy, abantu bumva ko bagomba kuzakandagira abandi bakazanyarira abandi kugeza ku iki gipimo, kugeza ubwo yumva ko agomba kwita ingabire ngo ka kagore gatoya kava ku mujenoside. Twamubwira ngo ntawigeze amucyurira, ntawigeze amubaza ibyo nyirakuru Kanjogera yakoze, gukora jenoside ku rucunshu we n'abasaza we n'abahinganyiko. Jenoside ya mbere yabaye yakozwe n'umuryango wa Paul Kagame. Ibi byose mwabonye byo guhanura indege abivana muri famiye. Kanjogera afatanya n'abasaza bari na nyiko na bakabare, baragiye bica umwami Rutarindwa, barabica bose barangiza, abanyiginya bose barangiza. Aba bantu barwiga ubona bari abanyakibuye benshi ikintu bazira, iyo nkomoko iva no ku rucunshu, abanyiginya no ku rugamba byagiye bigaragara ko bagiye babikiza. Ibi turabizi, abega n'abanyiginya bifirimo turayizi. Abantu nk'aba ngaba Paul Kagame ni ikibazo ku Banyarwanda, ni ikibazo kuri sosiyete. Abantu barimo barazunguza ngo niwe niwe niwe, umugabo n'umusazi wigendera. Perezida yatukanye Habyarimana ari umugabo, yagize challenge abo yahaye azamuye, yagize gute batwagira mungu ntabwo ameye ibaye nkawe, afata abantu muri za PSD za yose za MDR abaha imyanya ndetse na ranse, nyuma n'ibiki byose ntabwo agiraga izo bifu z'ububwa.
aso yagiraga ako dufite umugabo ako ikibazo ntago ari we ikibazo naba tubona birwa bazunguza utuntu ariko ni ikibazo cy'igihe mwitonde uvuga ngo amahanga yamubwira ngo azaba perezida ngo ngo akumva ari byo ufite ubwoba kandi warabwiwe 2017 warabwiwe ntacyo tutakubwiye ngo step down ariko aka kanya ushobora kuba wari kubikundira hari byinshi uzabazwa kuko niba abanyarwanda tuzakubabarira niba abanyarwanda tuzakubabarira ikigaragara cyo ni uko isi yose ntabwo izakubabarira reba abongereza bagiye gukurutsa amafaranga bari miliyoni 500 zagiye he ko abana bari muri ya nzu y'abacikacumu twari twarabubakiye wabasohoyemo kugira ngo ugiye gukora business za billions ayo mafaranga yagiye turabizi ko bashoye mu ntambara zo muri Congo kandi izo ntambara nta nyungu zizagira of course ni ikibazo gikomeye banyarwanda ibintu birakomeye nta mikino irimo mureke ibyo gukina muruta Paul Kagame amareza igihugu arerekeza igihugu mu byo cyavuyemo Paul Kagame bigaragara ko mu minsi ye ya nyuma nabona ubutegetsi burimo bumucika azatangiza jenoside ya kabiri kuko niyo mbere yarayitangije ahanura indege barya ngo indege igwa ngo ari kumwe n'umuhungu we w'imfura bareba umupira bari kumwe bien sûr birumvikana baramaze kumvikana arusha ko bagiye guhana ubutegetsi hafi 50 kuri 50 ako cya kimwe amaraso kiringi mashine ati ngomba kwica Habyarimana ubundi afata ubutegetsi 100%. Cyavuyemo twarakibonye mu ntambwe y'ama batekinisiye ba kapiteni Thiago bari aba Emmanuel Rai bari biteranye byica abantu bashira ku mihanda bagira ko ntambwe zashinzwe nande si Kajuga Kajuga na gajuti ya muka Kagame se mukuru wa Kajuga hose uri ari ufite uruganda rwa Solimex rwa Colgate ntagara mu nshuti wa Kagame muka Kagame se ibyo turabizi byose ibi byo tuvuga ngo banyarwanda ibintu birakomeye mbega ibyo gukina ibintu birakomeye kugeza ibintu sinye z'icyenda na gatatu uyu munsi hose ziragaragara ko umunota Paul Kagame agiye kongera kureka igihugu byo birigaragaza me tubivuge abaceceka baceceke bano muri diaspora okay nta kibazo umeze muzunguza ubwo buntuza bwanyu ubufurage bwanyu ariko umugabo we arabizi ko mu minsi ya nyuma bigaragara ko yumva ko azasiga atukanye yishuwe ari we wese akeka ko wazamusimbura ariko ni ikibazo n'ubugware kuba umaze imyaka 30 yose udafite uzagusimbura no mu FPR cyo kikwereka ko igihugu gifite ikibazo gikomeye cyane bajya gukuruta amafaranga bariya wasangiye nande wowe nawe umufatanyije zo mafia zanyu abanyarwanda bazishyura ntambara muri Congo UN yemeje ko yari Abanyamerika b'Abafaransa sadeke igomba gufatwa kongerwa ibikoresho bagakubita ku nguru bagakubita RDF kandi ikigaragara cyo ni uko Paul Kagame wahawe amahirwe yo kuvamo hariya umuntu bita Blinken yaje i Kigali akubwira ibintu bine yagusabye fungura Rusesabagina va muri Congo fungura za politike ufungura urwego rwa politike iriya yari exit y'icyubahiro ugiye kuzagenda nk'imbwa nk'abandi bose nk'uko ba Kadafi bagiye nk'uko ba Mobutu bagiye nk'uko ba Saddam bagiye ibyo byo ni inevitable ntacyo uzakora kugira ngo bitaba mwacinga marima kugira ngo urebe ko ejo hashira n'ejo bundi ariko icyo nakumenyesha ni uko urimo uragenda no matter what ibyo ukora ibyo uvuga no way Abdu wa Ethiopia arakubwira ati Kagame ni nk'ipusi ibona mu nkaho ari ingwe cyangwa intare wewe iyo yirebye abona ari ingwe cyangwa intare ariko ntabwo abona uko Messi ikona inyuma Banyarwanda ibi rero bikomeye Abanyarwanda turimo turabibona ko sinye zose zigaragaza ko ubutegetsi bwa Paul Kagame clique ya Gasuka Kagame kazoreka Abanyarwanda kazonyagasubiza Abanyarwanda mu icuraburindi birimo biragaragara ni ibintu byigaragaza Abanyarwanda anavuga ngo cyari ikiganiro nkoze ndakaye cyane maze kumva ibyo bitwa umukuru w'igihugu yavuze atuka umudamu muri cya gihugu bavuga ko cyahaye abadamu uburenganzira
ngo ntabwo ashobora kuba perezida wa repubulika. Ninde wakubeshye? Aho Rwigema yakuvonye ku street, ninde wakubeshye? Kubera ko adashobora kuba perezida wa repubulika nini, izi ninde bitabera? Urwo rugwiro wicayemo ntabwo wabyemera rwicayemo se? Hari n'abandi barwicayemo ntabwo bazarwiciramo nyuma yawe. Ariko ibi bibeshya ngo ntibizakunda. Twababwira ngo barikungurira. Reka turebe, dukurikire game, turebe ko bizagenda, dusigaragara cyo banyamanyana akazi. Mwirinde amacakubiri nk'aya apfukamo twabonye, mwirinde amacakubiri nk'ariya kabarebe, mwirinde amacakubiri yabariya abantu muri clique y'abicanyi, muri mafia z'abicanyi, mumenye ko iki gihugu uko bizagenda kose, mubyemera mutabyemera, igihugu ni icy'umuhutu ni icy'umututsi n'umutwa kandi bagomba kuzakibanamo. Nta n'ubisaba uburenganzira kuko ni gakondo yaba yacu twese. Ibyo wishuka rero ngo ntabwo ushobora kuba perezida. Twakubwira ngo you don't know, ntabwo wigeze urota, ntabwo wigeze uvuka ugomba kuzaba perezida. Hari abakubanjirije, nawe uzagira n'abandi bazicara mu rugwiro. Aho ntuzahibeshye cyane, reba ari nk'abibeshya ko ngo hariya ntibizongera. Twakubwira ngo urimo uraca inzira yo kugira ngo bishoboke. Reka dutegereze turebe, kuko ikibazo cyawe cyo ni ikibazo cy'igihe kandi akarayifunga. Reka turebe. Banyarwanda kazi rero, komeze mwirinde kandi izi mvugo za killing machine, izi mvugo za mafia sisiteme iyoboye igihugu cyacu, mugumye mwirinde, mutazabagwa mu mutego ngo bakujemo abantu muri 94, kubera ko bose barashaka aho bazajyana. Mwirinde rero, mumenye ko isi bibareba kandi ibi byose biri on record. Ibyo muvuga mugira mute, mumenye ngo biri on record kandi bamwe muri mwe muzabibazwa. Ibyo dukomeza kureba tukavuga tuti banyarwanda kazi, mukomeze aho muri mu mashyaka yanyu, kubwira abantu ko mugomba kugana amashyaka yacu muri MRCD, muri MRCD mwabizi ko habamo RRM, hakabamo na PDL Ihumure, tukaba turi no muri RBB, akaba ari rwa rugaga ruhuza amashyaka na za sosiyete sivile. RBB ikaba ari abubatsi b'ibiraro, aho turimo gushaka uburyo twabona igisubizo cy'ikibazo, cyane cyane ko tubona ko umuntu bita Paul Kagame mwene Rutagambwa, igihugu ashaka kongera kuyishyira mu icuraburindi bwa kabiri, nk'uko yabikoze muri 1994 amanura indege Habyarimana, abizi kandi abishaka kugira ngo yigerere ku nyungu ziwe politike e ekonomike, cyane cyane ko twabibonye ko nta kindi yari agamije. Kristian Gwiyomba kumwe nanjye Francois mutuye mu bukuzi bwa Radio Ubumwe. Mujye mwibuka gukora subscribe, like and share, kandi mujye mwibuka gusiga na commentary, kandi mujye kwihe bikomeye, nta mikino irimo ibyo mutu tumushyire ku ruhande, kuko umunyagitugu we arimo arashaka abazajyana nawe, igihe byo kwitonda no kwigengesera, kubera yuko ibyabaye twarabibonye, ntakagombye kuzongera kuba mutego nk'uwo yagushijemo abantu 1994. Murakoze. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro.